Wherever you go, we are the Kids. Ngo iki? We are the Kids. Manuka ariko. Babigize ubukwe. Ureba none twaba tugiye gushutinga. Bamanutse nanone. Tujya gushutinga, reka tujye gushutinga, mugiye. Guys, Muhu. Izo videwo uziduhe. Iri tsinda ryanyu rikorera he? Rikorera i Gahanga ku kigo cya ES Gahanga. Intego yanyu ni iyihe? Intego yacu ni ukuzahatwika. Turifuza kuzamuka rwose, batubabe batuzamure. Dore ubu tugiye muri shuti rwose. Bagenda ku matiktok, ku macano yacu, bagenda bandikamo Echoes Kids, bahita tubona, baduforowinga, baduhe like na share. Icyambere tubasaba ni Comment ntimuyibagirwe. Subscribe byonyine. Na comment ntimuyibagirwe, tubabarire. Muri shuwa ko muzafatisha bizakunda? Mario Skid muzayirenga? Sherrie Silver muzayicaho? Titi Brown muzamunyuraho? General Benda muramufana? Wow, isizi ntago abyina. Namuhanzi. My name is Mr. Yes, my name is Irene. I am yeah, I am Ayamu. I am 13 years old. Yonyine? Yes. Ninde abiguse mukiri umwana? Nyine tugomba gutera imbere nyine tukiri abana kugira ngo tuzagire aho twigeze. Oh yes. Kuko ibintu byose Dufashemo. Nibwo buryo bwiza. Cyane. Gutangira Cyane mukiri akaba ari bato. Discipline kandi mu Cyongereza. Kwiga se murakiga? Umva, turenda kuyaminuza. Mana, uri mu wa gatatu ubu se ubwenge muracyabufite cyangwa bwaragiye? Ubwenge gusa cyenda n'uwa kabiri wa Tugomba kugenda twiga. Mu giswahili. Mugiye muri kujye mugiye aba bana ngo bagiye Dore umunyesoni wa mbere twamubonye, twamuvumbuye. Twakomeje ariko aho tujya ko tutagerayo. Nkabereka mu Kubona inzira zitari kurangira. Mu rugo iwanyu ni aho ngaho? Iwacu ni hano ma, iwacu ni hano. Ntabwo dukunda ibintu bya stress mu Cyongereza. Mwarimu wanyu muramwemera? Cyane, turamukunda. Mbega siroga, mwarimu wanyu muramwemera? Turamwemera. Turamukunda mwarimu wacu, turamufana cyane cyane. Abanyeshuri bawe urabakunda, urabemera, urabigisha bagafata. Ah, bambwiye ngo Mario Skid ngo bashaka kuzayicaho. Mbere cyane. Oh, coach wanyu namubonye, namwibwiye nkimubona. Iyo ndeshyo ni iy'abarimu mwa. Nihehe mani ko na mani bayobye? Babahamagare. Namanutse na Mugisha nagendeye kuri moto mureba. Kandi nyine ari hano bayobye. Nese twakoreye hano nawe? Bamanutse, man, muze dukomeze. Nyine ni hano twari, aho bagiye arahari. Man, kuko guys, mutwihangane, tuba tuyobye ko turabakunda cyane. Sha, gusa mudusubize abafana bacu bo kuri Yabasubiza. Man, muze tujyane, urabizi ndafurashi. Fotora n'umumotari ariko nawe agiye. Komena. Umusitari se ni umusitari. Kagame imifungo. We turi gufatana he? Mwese murimo. Guys, Inde? Guys, none se tugiye? Guys. Ni njyewe. None se tugiye hariya bose mugiye gushaka? Ni njyewe. Icyo tubasaba ni ukudukora subscribe, share and comment. Murakoze cyane. Kandi sha turanabohereje harimo nabiri. Comment irenze. Vuga icyo ushaka kuvuga ariko bive mu nda. Umuntu atwandikiye muri comment. Ye baba we, have man, phone down. Nawe babwira icyo babwira. None se man, bakome, reka mbarabu. Ok, twagiye. Abandi bari hese? Oya. Nese uri kuyobora abagiye ninde? Mugisha yamanutse kuri moto. Guys, wihangane, tukunyura tuyoba. Tica mukuru ari hese? Mugisha nawe yamanutse. Iyo dukorera hari abantu. Mugisha yese akamera man. Kwema, guys, dukomeze man. Urenda kunsaza. Ariko ahantu mugeni ubwo mujye mu cyanja niko tayama. Oya, babona uko cyo gutumana imbere. Iwanyu hari n'amadirishya. Guys, umuntu wacu arayirasha. Arayirasha kandi natwe gukora hano niba ariho yaciye. Cyateri, zimya, zimya, zimya! Cyateri, zimya, zimya pe! Ye mana we, eh. No mana yawe! Uri guseka iki? Uri guseka iki? Uri guseka iki? Ko nishimye. Oye, tubwire natwe twisekere. Natwe tubwe, natwe duseke. Natubwire. Iyi etaje ni data wayubatse. Ako yubatse mu nzozi no ku munwa arayivuga. Yenda inzobe. Arayubaka. Yenda inzobe kabisa. Uri inzobe. Yenda Wowe inzobe bamwita kabisa. Zungu, bamwita Deni, bamwita Deni. Ndi umuzungu, ndi igikara, banyita metisi. Ni metisi. Ndi metisi wallahi, turi babiri, ntabwo ni Harya igitsina ngo ryitwa ngo iki? Bakora iki? Bakora iki? Turaririmba byose. Mubyinira iki? Uwadushaka yaduhamagara kuri 0725651098. Izo nimero za coach wacu. Murakoze. Yego sha, mwamamaza bikorwa we. Yabona. Watangiye kubyina ryari? Watangiye kubyina ryari? Muri 2024. 2026. Turabona se byaraje cyangwa birakiga? Biracyaza. Biracyaza, ntabwo biraje. Wiga mu kangahe? Mu wa mbere. Mu wa mbere. Urumva uzabikomezanya se bigakunda? Cyane. Se wageze mu kangahe? Mu wa kabiri. Wayarangije. Nusoza kwiga urumva uzakora iki? Njyewe nzaba nyine, njye nzaba star girls. Ngo iki ku batabizi? Umukobwa w'umustar. Kabisa. So guys, murabona tugeze aho tugiye gukorera nyine. Icyo tubasaba, turabakunda, mudukorere subscribe, share and comment.